Rwose kuri radio murenge uyu munsi batwitse bimanukira jyewe nyako rwose ebana shona kazi ka babuja ndakareka kuri radio murenge uzibigoma bari kurekura nyumva nk'iki kigoma kinjanye muri muntu kiramana no hasi kiramikura ngo pi nyumva rwose sha barakabyara bahinduye ndabahamagara na bafatisha bazijyarana nige bakaba icyatumye nta merisaje nta mera amabere ndagacika amatwi ndakagendera kuri potse ndi kwirukanjiza nyamuvugo rwose ntamwumvira nk'iki kigo aya mabujo nashaka nyirukane rwose ntabwo wamanza ariko mujye bakire babaho neza pe ndebera nk'uyu musozi baba basize mu isafuriya ngo utubire ubaho we uko wanakirya n'iminwa tugiye kwakira umunyamakuru waturutse ku ijwi rya Amerika aze aduhe ubutumwa bwiza bene wacu b'abanyamakuru baherereyo bamutumye tukomeza na gahunda radio umurenge yabateguriye ikaze yeisa kiragenda muri Amerika turashima imana abaturage barekigiza neza ego iki cyorezo cya covid murakibona gute muri Amerika gihagaze gute kabisa ico cyorezo cya covid 19 ego muri Amerika biko bagenda bitana cyane ndabibona ariko nyene ntabwo bihenze gose byatari tugiye tukigwanya ibintu nk'ibyo nuko nayo nababwiye ko dufite umushyitsi waturutse ku ijwi rya Amerika ikaze yabaye yahagira agiye kuduha impanuro nyinshi kuri radio umurenge dukomeza na gahunda z'intashyo bene wacu babatahije cyane ngo umwaka w'2022 ngo uzebe umwaka muhire kuri mwebwe ijwi rya radio umurenge bene wacu babahaye intashyo igomba baradusuhuza muri Amerika baradukurikira cyane gose ubwo nk'uko babivuze koko tugiye gukomeza gahunda zacu z'intashyo nimero mwatubonaho ni 0780 80 98 munyumve neza abantu badukurikiye nimero turi gutanga sitari zo ariko habaye kubeshya akabazo kane tuwaka ni 0780 90 98 98 dukomeza na gahunda z'intashyo mutubwira aho muri uko umuziki muri kuwumva mutoshye mutashya mutubwira abantu kuri Facebook urabona gute kuri Facebook hariho umunwanyi ndiko ndabonaho atangwa niyo nimero sinzi ko wamakiriye turakumva neza kuri radio umurenge ntabwo wari karabonekana agatelefone ndabona kuri Facebook batwandikiye ubutumwa uti baranyita cyaka ndatashya umuntu ntabwo abashe gukina izina ndabona telefone yitwa ubu baramwitwa cyaka aratashya umuntu yitwa Ntirandikura Emmanuel aherereye hano mu mujyi wa Kigali umurenge mu batashye cyane ngo abo bene wabo murakoze cyane my friend thank you very much ariko umunyamakuru wanjye mugenzi wanjye ngomba kuzakwaka akazi ko kukakivuga neza ikinyarwanda yari muri Amerika ni hatari ok dukomeze n'ubutumwa turabona kuri Facebook hari undi wanditse avuga muki hari undi yanditse yitwa ngo Ibrahimu Mwangazi sinzi ngo yahoraze ari umuyisilamu Ibrahimu Mwangazi wahoze uri umuyisilamu Ibrahim Mwangazi turaza kumusigira kuri telefone hari umuntu ok bandanya turakumva neza alo turakumva neza agatelefone ni kuri radio umurenge wahageze ok turavugana nande yego indirimbo ashaka iyihe bimami komeza mu kanya gatoya uraje wumve indirimbo yawe nk'uko wayisabye ndabona ubutumwa ari bwinshi Isabrahim ubutumwa bumeze gute Isabrahim mbo asabye indirimbo yitwa gute ngo ni abanyakigali ya Mr. Fidel King abanyakigali a Mr. Fidel King tuyirabemo gato mbandagira kuri page
Okay, muri ubuhinga bw'ibyinyo by'ibyuma irabonetse irabonetse nayibonye cyane ngi okay ndukayibahaye murakoze cyane munezeke y'indirimbo ukomeze gukurikira gahunda za radio umurenge okay okay goodbye yes abo bakobwa mugendana barankotoza ngo nakunze umwana utarakura ngo nzabizira banera ubwoba ngo nzasara kubera wowe kandi nibazi amasaze wararangiye bashaka impamvu yakumbuza abacama izo nshuti zawe zirakumbuza banwitse banyemeje ako uyu munsi baranyirukana pe uyu munsi ntatahe iwacu mu cyane ndabanza umuntu w'umugabo niriwe nizunguza ngo radiyo murengeye hantwikiye rwose ubusinzi kumva bigenze se ntibanyirukana ubundi ndagwa hehe ndajya hehe ko navuze ko nazongeye kwambuka nyabarongo aya kanyihamagaye n'ubundi kuryoshya ni rimwe gupfa ni rimwe no kuvuka ni rimwe kanihamagarire umwe nta bintu binarenze aro yego turakumva aro turakumva eh ni kuri radio umurenge ibyo wahageze sha umamazi minsi yewe yego banyita nyako uturuka mu murenge wa kanwa eh uraturuka mu murenge nuka mu kagari ka nzo ku murenge winus ndana wibagiye rwose kubera byishimo eh mahaba we ariko siko wajya wasinzi sose y'inyanya sha wapi nagari sose y'inyanya bo mwanye bende kuri radio umurenge sha bo murakagara mu gahinde eh umva murakabyare muhe nayo nababuze ubu ngubu aho ndi muri zuko ndukuntu mbeze yo ndabakunda rwose sinama ndimo niye wifuza eh indirimbo eh indirimbo kunyabagora kanyibuke neza rwose ariko ndahita nibabwira mukanya nk'uko guhumbya ndaka asubu ni muri kunyumva neza muri radio muri turakumva cyane murimo muriteguye ko maze iminsi ntabaheruka ye ngomba kuri radio ye turakumva neza rwose yego imbere cyane imbere cyane imbere cyane eh rwose umva yego ko niko babitari kuvumura ti umukunzi wacu wira do rya muri mwenge urabona atari kubasha kukumva neza wasanga abara hari ikibazo cy'ama network alo Ego, ko niye ushaka? Cyabawe ndashaka indirimbo yitwa yitwa gukira. Bari tanguki. Yitwa gukira, yitwa gukira. Nayo yibukara. Ngo. Ndabona wenda yibutse ko sanako kuri nka rusaki kubise kuntuza kubintuza bya hadi bahita byagitibikira. Tabyibagiwe. Nabibutse ndashaka indirimbo yitwa gumamo rwose gumamo ndayitura umuntu witwa kibwija uri magerage ndamutura indirimbo yitwa gumamo agumemo rwose nazanazemo rwose agumemo indirimbo yira korari bayita gumamo tuyireba neza urayitura nazanazemo kibwija okay indirimbo yawe twayibonye tugiye kuba tuba twaye mukinira ahari hose ayumve imuryohere kabisa imbere cyane okay reka ndayirondere gumamo ikintu okay gumamo ndayibonye yabonetse ego ngo agumemo ibihe byose ngo nazave uno muturage uziko narenze mani uno muturage ari abaturage bakunda kudukurikira cyane bakunda cyane kandi badusaba indirimbo nziza cyane okay indirimbo yamushikiriye ariko arayumviriza twayemeje hano mu biro bya pese bya radio umurenge imeze neza cyane ego reka tubareke bayumve indirimbo gumamo ndumva ingoma ziriho aro urakumva ni kibwija wa muhungu ufite impano yo gutora voka noneho numvise nyako yanuye indirimbo gumamo ndashaka kumutura hasange hasange hasange
wa muhanzi wazimye yitwa Shoshomuro. Eh hansanga Shoshomuro. Eh. Uri mumere rwose muryoheri mushimishe. Eh. Konye yagusanga. Kabisa rwose. Agusanga. Eh hansanga abanza kibira inkito ndikurya bibaze. Nawe abanze yumva ukuntu inzara iryanye. Ni ikibazo kigoye cyane, ariko ndabona amasaha yacu yagiye Isabrahima. Nanjye cyaka twabanye guhera mu gitondo guhera saa tatu kugeza saa sita tukiri kumwe, ndakwishyuza umwanda gusa kandi mukomeze gutumira Abanyamerika bose bikingiza kuko hano mu Rwanda urabona ko iterambere ryaraje gufata urukingo mu Rwanda tugiye gufata mu wa gatatu. Sawa, urakoze rero, ugire imanda mwiza. Ngo namwe mugize neza kabisa, turashimiye cyane. Gusaka kayi kanyu numva karyoshye vubanga n'itsinda rigari ry'abanyamakuru kubyigaho siko kari kananduriye mba muriamerika na moti mugire ibihe byiza bya 2021 baza ko tukiri mu 2021 I'm going to go to the hospital.